Hello guys, mumeze mute, mumeze mute? Ni umuhungu wanyu Left Hand ugarutse, none uyu munsi tugarutse muri mining ya Star X. Yeah, mining ya Star X ni mining nziza ubona ko ifite icyerekezo, ubona ko ari mining imeze neza, ureba isigaye ikorana na Ice Open Network. Iyi mining rero abantu muyikora mwayishyiramo imbaraga, abatari mwayitangira mwashaka uburyo namwe muyitangira. Yego, wowe utarayitangira rero ikintu usabwa ni ukuza kuri Play Store bisanzwe, ugashaka application bita StarX Network. StarX Network. Dore ngiyi application iyi. Iyi niyo uza ugahita winstallinga. Ukiyinstallinga ukayifungura ugahita ukanda ahanditse register, ubundi ugafungura account. Referral code cyangwa invite code ngiyo mba nashyize kuri screen ni Fabrice. Yego. Ubundi warangiza ukaza ugafunguramo account ugatangira kumayininga, tugategereza igihe ba nyir'umushinga bazawushyira mu bikorwa, bazawushyira ku isoko I mean. Rero iyi mining abantu mutari kuyikora mugerageze muyitangire, yewe n'abayitangiye mushyiremo akabaraga mwe gusiba, ubundi dutegereze icyo ba nyir'umushinga bazadutangariza. Iyi mining rero ni mining ubona ko ifite icyerekezo. Ubu ngubu kano kanya bakorana na Ice Open Network. Ice Open Network abantu muzi ibintu bya cryptocurrency murayizi. Rero mugerageze muyishyiremo imbaraga nayo muyitangire. Ubona ko rero iyi nta gihindutse amafaranga tuzayarya yayo. Mbibutsa ko mining nta mafaranga zisaba, nta mwanya munini zisaba, icyo uba usabwa ni ukuza ugafunguramo account ugakora claim rimwe ku munsi bitewe n'iyo ariyo, hari n'iziba ari nka kabiri gutyo gutyo, ari ugukoraho gusa nta kuza ngo wicare ngo urebe ibiki n'ibiki. Yego yego. Reka nze mbereke iyo Ice Open Network. Kuri X yabo barabyitangarije. Ice Open Network. Murimo murayibona. Nurangiza hano kaze mbereke iyo post yabo. Bagaragaza ko StarX ari mining ya nyayo yizewe. Urabona ko urumva, urabona ko iyi mining barimo baravuga ngo uburyo babwiye ngo StarX urakaza neza, urumva mu bufatanye hagati yabo na Ice Open Ecosystem. Urumva ubwo rero namwe murabona icyo gukora ni ukuyishyiramo imbaraga, ubundi mwarangiza mukagira ute, mwarangiza mwese tugategerezanya hamwe uko umushinga bizagenda. Mumenye ko turi muri phase ya kabiri, phase ya kabiri muri listing ibintu byose. Ubwo rero muyishyiremo imbaraga turebe ikizava mu minsi iri imbere. Yego, mbibutsa ko referral code yanjye iri kuri screen. Yego, noneho mwibuke gukora subscribe niba ubwa mbere ugeze hano, kandi like muri comment wandikemo ikintu naza gukora ubutaha. Ciao ciao.